Ubuzima bw'uyu munsi burakomeye, abantu barahangayitse, abantu babuze amahoro, abantu bafite ibibazo byinshi, ntabwo batuza, ntabwo baryama, ntabwo basinzira, ariko kandi niko bimeze. Icyo nababwira ni ukwihangana mugakomera, ntabwo biba byoroshye, ariko ubuzima ni nk'igitabo gifite paje nyinshi. Uyu munsi usoma imwe, ishobora kuba ibabaje cyangwa ishimishije, ariko ntabwo uba uziri inyuma. Iyo usomye indi nibwo umenya igikurikiyeho. Uko amapaje agenda asimburana, hari atangaza, hari ashimisha, hari ababaza, ariko icyo nzi cyo, ibihe bibi n'ibyiza bigira inkomoko, kandi kimwe n'uko uko bitangiye atari ko bisoza. Uyu munsi uba wishimye, ejo ukababara, uyu munsi ubabaye, ejo ugaseka. Ntabwo nta gahora gahanze, niko Umunyarwanda yavuze. Inshuti zanjye rero, ntimukagire ibintu bibaca intege ngo.